Nibyo umugoroba mwiza kuri mwese muduteze yombi aho muri mu bice bitandukanye ndabasuje mbahaye ikaze mbifuriza kugubwa neza kuri tariki ya 22 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'ibihumbi 2025. Nge umva kuri mikoro amazina yanjye ni Bosco mutaramu cyane ndetse banwanye inshuti bavandimwe batana mu bataramukazi ndabasuje cyane aho muri mu bice bigiye bitandukanye ku bari mu Burundi, muri Republika Demokarasi ya Kongo, Uganda, mu Rwanda, abari muri akarere ka Afrika y'ibiyaga bigari, muri Afrika mu rusange ndetse no hanze ya Afrika iyo irgota amasimbi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu bihugu by'Uburayi ndetse n'ahandi, mbifurije kugubwa neza. Reka kandi babwiye yuko mu by'ukuri ubu ngiye kubagezaho amwe makuru akomeye cyane amaze kuba yamenyekana cyangwa se akomeje kugenda tugeraho. Imirwano yakomeje nyuma yuko ibitero bya Sukhoi bishegesha ku buryo budasanzwe, amatsinda ya 23 twirwana ndetse n'indi mitwe igiye itandukanye yarimo ategura ibitero kuri Crimea ndetse na Uvira. Kuri ubu ngubu imirwano yongeye gukomeza aho indege zirimo ziravugwa muri teritwari ya Masisi. Izi indege z'igisirikare cya Leta ya Kongo. Ndaje nkubwire uko bigenze, turaza kugaruka kandi nanone by'umwihariko ku itangazo simusiga rikomeye cyane ryashyizwe hanze na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bibazo bya FDLR ndetse no gukura ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Republika Demokarasi ya Kongo. Kabone nubwo u Rwanda rwagiye rubihakana, ndetse kandi ibi byose turaza kugenda tubigarukaho turebe naho bihuriye n'ibijyanye n'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. Amasezerano yasinywe hagati na Qatar ndetse na Republika Demokarasi ya Kongo yongeye kuri koruza nyuma y'uko masaha mu gitondo twasuzumye ibikuye muri aya masezerano, ndetse isi yose imaze gutera kajisho ibiri muri izi nyandiko. Isi yose ikaba yaguye mu kano. Warungu inkuru y'agahinda ikomeye cyane, abasivile 112 bishwe. Ibi nabyo turaza kubigarukaho nyuma yo kureba kandi none uduce dukomeje kuvugwamo imirwano hano muri teritwari ya Masisi hano mu karere ka Afrika y'ibiyaga bigari. Tugufite n'andi makuru agiye atandukanye. Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yatunguranye ubwo yavugaga yuko ngo bikwiye cyangwa se hakwiye ko akarere ka Afrika y'Uburasirazuba kagira igisirikare kimwe. Ibi nabyo turaza kubigarukaho. Ni kubwize impamvu Museveni ari kuvuga gutya, ese nibyo koko? Ibyo byose turaza kugenda tubirebera hamwe nge namwe kabisa turebe uko byifashe. Niyo mpamvu rero mbwira umuntu utarakanda subscribe ko yabikora, ni kuri buto itukura. Hanyuma rero igitekerezo cyangwa se inyunganizi birakenewe nabyo kandi n'iby'ingenzi ni muri comment. Bitaba ibyo dutima birahagije cyangwa se songa mbere. Ubwo songa mbere nyivuga gutyo no kujya muri group yacu ya WhatsApp, link uraza kwibana muri comment. Nanone ni link twaguterekeyemo, hanyuma ukimara kuyibona rero ukaba utaranyarukira muri group yacu ya songa mbere, fyondaho ubundi twikomereze inshuti bavandimwe. Reka twinjire mu makuru nta gutinda, duhere kuri imirwano irimo ivugwa hano muri teritwari ya Masisi. Mu by'ukuri aho Sukhoi zongeye kuba zahagurutswa. Amakuru dukesha igitangazamakuru Actualite.cd aravuga ko Masisi imyanya nyeshyamba zo mutwe 23 zibarizwe muri rw'uruzi rwa Kongo baje kwibasirwa n'ibitero by'indege bya FARDC mu duce turimo Kibanda hafi na Kasopo. Katurebe uko byifashe kuva ku mugoroba wo kuwa gatanu ubwo byari tariki 21 ukwezi k'Ugushyingo cyangwa se kwa 11/25 nibwo ingabo za Kongo binyuze mu ngabo zirwana mu kirere zateye ibisasu ku birindo by'inyeshyamba zo mutwe 23 berereye aho bita Kibanda hafi na Kasopo. Ni mu karere ni muri secteri Prito, ni muri secteri ya Oso Banyungu muri teritwari ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko amakuru abitangaza ngo muri aka karere kuva mu masaha 11 z'umugoroba nibwo indege ya FARDC yo mu bwoko bwa Sukhoi yaje kugaruka hejuru y'ikirere mbere yuko mu by'ukuri iminjira cyangwa se inyanyagiza ibisasu kuri izi nyeshyamba. Muri izi nyeshyamba rero abatari bake bakaba bahise basiga ubuzima, byinshi mu bikoresho byazo birangizwa. Bivuga ko FARDC iri mu bikorwa byo gutabara abasirikare bayo ndetse na wazalendo nyuma yuko 23 yarimo itegura ibitero ndetse yitwikira abaturage barimo bahunga mu bice byagendaga biramo imirwano. Ni muri urwo rwego rero igisirikare cya Leta ya Kongo cyagombaga kunitraliza iki gitero, ndetse bagurutsa Sukhoi hanyuma irasa ahari harimo gutegurirwa ibyo bitero. Kuva mu gitondo nanone cyo kuwa gatanu bivuga ko
iyi mirwano yakomeje kugenda irimo mu gihe binyuranyijwe n'amategeko, ariko icyakoza bikaba bivugwa ko umutwe wa 23 ariwo watangije ibitero. Ibisasu byagabwe ahangaha hifashishijwe indege bikaba mu by'ukuri byatigishije ku buryo budasanzwe ibirindiro bya 23 berereye ahangaha ikibanda. 23 ndetse naho ifuse ibarizwa mu ihuriro rya ifuse barimo bamaze kuba mu by'ukuri batera ibisasu bigera kuri 3 ku birindiro by'ahangaha mu by'ukuri bya Wazalendo. Utu duce twa Kibanda turi muri kilometero 3 uvuye mu burasirazuba bwa Buhimba. Umudugudu nawo wibasiriwe ku buryo bukomeye cyane n'ibitero by'inyeshyamba zo mu mutwe wa 23. Icyakoze FARDC iragaragaza kudacika intege mu gutanga gasopo ndetse no kwihaniza ku buryo bukomeye cyane inyeshyamba zo mu mutwe wa 23. Iyi mirwano yasukuwe mu gice cya Kibanda ndetse naho bita Bitoyi yongeye kumvikana kuri uyu wa gatandatu. Dore uko byifashe kuri wa gatandatu nyuma yuko masaha nimugoroba w'ejo ibitero bizasukoye byaje kwangiza ku buryo budasanzwe 23. Imirwano hagati y'umutwe wa 23 ndetse n'ingabo za leta zishyigikiwe na Zalendo kuri uyu wa gatandatu mu gitondo yongeye kumvikana tariki 22 aho bita Kibanda ndetse naho bita Bitoyi mu murenge wa Oso Banyungu cyangwa se muri secteur ya Oso Banyungu n'ubundi. Nkuko amakuru aturuka muri ibyo bice abitangaza, umutekano muri bice ntabwo wifashe neza, ibyatumye abaturage babarizwa mu magana bahunga ingo zabo kuva ku munsi w'ejo. Birerekana ko intwaro ziremereye ndetse n'izoroheje zakomeje kumvikana muri utu turere ku buryo abaturage bari mu bice birimo Buhimba ndetse n'Amahanga bagaragaza ko ibi bice nabyo mu by'ukuri nubwo bikomeje kwibasirwa n'ibitero bumvishe ko ibyavugwaga muri Kibanda bitari byoroshye. Amakuru agaragaza neza ko mu by'ukuri abo mu mutwe wa 23 aribo bashinjwa gukomeza gutegura ibitero ku birindiro bigiye bitandukanye bya Wazalendo. Nk'ubu amakuru aravuga ko hari uduce tumwe na tumwe twari turimo duhungiramo abaturage two muri Warikare. Utu duce rero ngo ibyo 23 yaje kuhakorera byaje gutuma bigaragara ko imirwano ishobora kuza gukomeza ndetse no kugeza mu minsi iri imbere, aho umutwe wa 23 wafatiranye uduce two muri Rwanda. Hanyuma utu duce twari turimo duhungiramo abaturage. Uko byaje kugenda rero 23 yaje kwiyoberanya igenda mu baturage, hanyuma ngo biza kurangira ifashe umwe mu midugudu yo muri aka gace. Nkuko amakuru ari kutugeraho rero biravuga ko muri Kivu y'Amajyepfo hari uduce twaje kumvikanamo imirwano hagati n'ubundi n'inyeshyamba zo mu mutwe wa 23 ndetse bikaba bivuga ko bari batana mu mitwe na Wazalendo muri Warungu Centre ndetse naho bita Mugogo. Utu duce rero bikaba bivuga ko mu by'ukuri hari abo mu mutwe wa 23 baguye muri ambush aho bita Bwahungu, nkuko amakuru aturuka muri ibi bice atugeraho, ndetse ngo hari bamwe mu bayobozi bo muri uyu mutwe baje mu by'ukuri kwasiga ubuzima ndetse n'abarwanyi. Ibyo ni birimo bituruka hehe? Bituruka muri Kivu y'Amajyepfo, naho ukaba wumva ko bitoroshye mwabano mwe hano ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu byongeye guhindura isura, niko tuvuga cyangwa se niko tubivuga, biturutse kuri situation nk'izi ngizi ziba zikomeje kugenda zigaragara, cyangwa se isura y'imirwano iba ikomeje kugenda igaragara. Hanyuma rero nta gutinda, reka nkubwire ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika basohoye itangazo rikomeye cyane ryabonwe n'ibitangazamakuru bidasanzwe cyangwa se bikomeye cyane hano ku isi. Mu by'ukuri iri tangazo ni itangazo ushobora kuvuga ko mu buryo bumwe se cyangwa ubundi ushobora gukerensa, ariko kandi nanone reka nkubwire ko iri tangazo ni itangazo ry'igikatu. Kigali na Kinshasa, Washington ati baganire ku cyiciro cya kabiri cy'ibikorwa byo kurandura FDLR no gukura ingabo z'u Rwanda, cyangwa se gukuraho ingamba z'u Rwanda. Repubulika Demokarasi ya Kongo ikavuga ingabo z'u Rwanda, gukura ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Kongo. Ibi byose rero ni ibikubiye mu nyandiko mpamo yashyizwe hanze na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abantu bavuga bati Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku cyo gutanga ibitekerezo kuri iyi ngingo, baragaragaza ko cyangwa se birerekana ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba zirimo gutegura mu by'ukuri byanze bikunze ishusho yo kuba umutwe wa 23, kuko iki kibazo cya FDLR
cyavuzwe n'u Rwanda ruvuga ko impamvu FDLR M23 iriho na FDLR ifite mu ruhare. Bivuze ko leta zunze ubumwe za Amerika gushyira umuhate mu kurangiza ibibazo biri hagati y'u Rwanda no kugira ngo ikibazo cy'umutwe wa 23 kibe cyagera ku musozo. Mwirangira ry'icyo kibazo byanze bikunze leta zunze ubumwe za Amerika n'ubundi zinashyigikiye ko guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igomba gusubirana ibice byarimo inyeshyamba, ndetse kandi yagiye inasaba kenshi ko umutwe wa 23 wanambika intwaro hasi ukareka imirwano. Hagati ariko nubwo umuhati w'amahoro ukomeje i Doha ndetse na Washington, nuva imirwano cyane cyane mu bice bya teritwari za Masisi nk'uko muri kubyumva irakomeje, Karehe, Warikare, Warungu ndetse n'ahandi mu bice bigiye bitandukanye. Ishami ry'umuryango w'abimbwira rishinzwe ubutabazi WOWEKA rivuga ko impunzi zirenga 10,000 muri izi teritwari zimaze kuva mu byabo. Gusa kuri ubu ngubu itangazo rihuriweho ryatangajwe n'ubanye n'amahanga bwa Amerika rivuga ko inama ya kane y'icyo bita Joint Security Coordination Mechanism yateranye mu minsi 2 ishize, yatangiye kuganira ku cyiciro cya kabiri cy'uyu mugambi kirimo gushyira ibikorwa byo kurandura FDLR ndetse n'u Rwanda gukura ingamba zarwo zo kwirinda. Ubwo bivuze ko leta zunze ubumwe za Amerika barimo baragenda mu by'ukuri basatira kwishyirwa mu bikorwa ry'irangira ry'ibyo bibazo byose. Mu duce tugenzurwa na leta twatere twari Warikare mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru muri ibi byumweru hagiye humvikana ibikorwa byo ku rwego by'ingabo za leta byo gukangurira abarwanya FDLR gushyira intwaro hasi ndetse no kwishyikiriza MONUSCO bagasubizwa mu ngo mu gihugu cyabo. Muri iyi minsi abarwanya FDLR barirwa muri za mirongo n'imiryango yabo bikirije ingabo za MONUSCO zibasubiza mu Rwanda. Leta ya Amerika yatangaje ko kuwa 3 ndetse no kuwa 4 Washington DC nibwo hateraniye inama ya kane y'itsinda rihuriyeho ubwo niva mu matariki ya 18-19 mu kuyobora ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, ikaganira ku cyiciro cya kabiri cyo gushyira mu bikorwa amasezerano yasinywe muri Kamena kwezi kwa 6 uyu mwaka. Izi nama zihuza itsinda ryiswe Joint Security Coordination Mechanism ririmo abahagarariye leta ya Kongo, u Rwanda, Amerika, Togo n'ubumwe bwa Afurika bagamije gushyira mu bikorwa umugambi wo kurandura umutwe wa FDLR urwanya ubutegetsi bwa Kigali hamwe n'u Rwanda kureka ingamba rwafashe z'ubwirinzi nk'uko biri mu byumvikanweho mu masezerano basenye. Washington ivuga ko icyiciro cya mbere cy'inama cyari kirimo ibikorwa byo gusangira amakuru y'ubutasi n'amakuru ku bikorwa bikomeje bya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byo gukangura abagize FDLR gushyira intwaro hasi bagasubizwa iwabo, ikibazo kigakemurwa. Reka dukomeze n'andi makuru akomeje kugenda amenyekana. Mu by'ukuri ni inkuru itari nziza yaje kujya hagaragara, ni amahano ari kubera amazi iminsi aba. Ndabyita amahano kuko mu mezi 8 yonyine gusa imirwano hagati ya 23 ndetse na Wazalendo irimo iba, ngo abasivile 112 barishwe. Aya ni amakuru dukesha Radio Okapi terwa inkunga na MONUSCO, ingabo z'umuryango w'abibumbye. Ihuriro ry'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu muri Walungu mu karere ka Walungu mu ntara y'Kivu y'Amajyepfo ryasohoye raporo iteye ubwoba kuri uyu wa 6 tariki 22 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2025. Iyi raporo ivuga ko byibuze abasivile 112 bishwe barimo abagore n'abana mu mirwano yabaye hagati y'inyeshyamba z'umutwe wa 23 ubarizwa mu ruzi rwa Kongo ndetse na Wazalendo kuva mu kwezi kwa 3 k'uyu mwaka wa 2025. Abaturage 112 ni benshi cyane, ngo nibikorwa by'urugomo mu matsinda agiye atandukanye harimo nka Kaniora, Muramba, Tubimbi, Kamisimbi ndetse na Nyangezi. Ibi bice ngo byaherekejwe n'ihohoterwa rikomeye cyane, ibikorwa by'urugomo byo kuhonyora uburenganzira bwa muntu harimo gufata ku ngufu abagore n'ubusahuzi bukabije nk'uko iryo tsinda ryashyize hanze iyi raporo ribivuga. Raporo igaragaza kandi ko ikibazo giherutse kuba ku bantu babiri bo mu muryango umwe bafatiwe mu gace ka Kaniora ku itariki 20 Ugushyingo ubwo habaye imirwano hagati y'abarwanyi ba Wazalendo n'inyeshyamba zo mu 23. Iri tsinda ngo rirasaba ko bahita barekurwa kubera ko imiryango yabo nta makuru yabifite kuva batabwa muri yombi. Ati rero barasaba ko aba baturage barekurwa nyuma yuko ibisasu bikomeye cyane bitewe kandi mu birindiro bya Tubimbi hano muri Kalembo muri
Walungu n'ubundi tukihari, amakuru atugeraho aravuga yuko bamwe mu bari muri ibi bikorwa cyangwa se mu bakomeje kugenda bagaragara muri ibi bikorwa barimo bahungira muri Bukavu. Kuwa gatanu tariki 21 Ugushyingo nibwo hagaragaye mu by'ukuri bidasanzwe muri ibirindiro bya Karembo. Imodoka rero zimwe zagaragaye zegerekiza muri Bukavu, agace gaherereye muri Bwahungu ndetse ni muri teritwari ya Walungu, Shabunda ndetse na Mwenga mu majyepfo ya Kivu. Nk'uko amakuru abitangaza, abacukuzi b'Abashinwa ubwo bahatirwaga kuva hano nyuma y'ibitero by'indege zitagira abapilote tariki 20 Ugushyingo, ibyo bitero by'indege byaje mu by'ukuri kwibasira iyi myanya ibarizwamo inyishyamba zo mu mutwe wa 23, mu by'ukuri byibasiriye cyane cyane kirombe kicukurwamo zahabu cya Karembo gerereye muri Walungu, Shabune ndetse na Mwenga. Bivugwa ko mu by'ukuri ibi bice bije bikurikira cyangwa se ibikorwa bije bikurikira nyuma ko FARDC yari yageze mu birombe byatwangiza birereye muri Ruhinja ndetse muri Mwenga. Ahangaha rero muri kagace ka Bwahungu muri Walungu ariho hari hakurikiyeho itsinda rero mu by'ukuri ry'abakoraga ibikorwa by'ubujura ngo rikaba ryahise rihungira mu mujyi wa Bukavu, nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza cyangwa se abitangaza ngo aba bakaba bose bagiye bahungira muri Bukavu. Reka turebe ku byavuzwe na perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni avugana none cyangwa se agaruka ku bijyanye ngo no gushyiraho igisirikare gihuriweho cyangwa se igisirikare kimwe hano mu karere ka EAC. Ni perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, umwe mu baperezida mu by'ukuri. Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yatanze icyifuzo cy'uko umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC wagira igisirikare kimwe mu rwego rwo gushimangira ubufatanye bwa gisirikare mu bihugu biwugize. Uyu perezida Museveni ni mu kiganiro yahaye itangazamakuru kuwa 4 tariki 20 Ugushyingo yavuze ko mu gihe EAC yabigize igisirikare kimwe byafasha gushimangira no guteza imbere ubushobozi bw'ingabo z'uyu muryango, bityo bikongera umutekano w'akarere. Perezida wa Uganda yasobanuye ko mu gihe federasiyo ya gisirikare yifuza yaba igiyeho yahuriza hamwe ingabo zose zigize EAC zirimo iza Kenya, Tanzania, Uganda, Somalia, u Rwanda, Burundi, Sudani y'Epfo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati ndashaka ishyirwaho rya federasiyo ya gisirikare y'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Federasiyo ya Afurika y'Iburasirazuba izahuza ibihugu byacu hano kandi yaba ari igisirikare gikomeye. Perezida Museveni muri icyo kiganiro yagaragaje impungenge ku bushobozi buke bwa gisirikare bw'ibihugu byinshi bya Afurika, yibanze ku buryo ibihugu by'amahanga byinjira muri Afurika bibyoroheye. Yatanze urugero ku gihugu cya Libya, yibaza uburyo muri 2011 iki gihugu cyatewe n'amahanga kikabura uwagitabara. Ibyo yahereyeho ashimangira ko ubufatanye bwa gisirikare mu karere bukenewe kugira ngo ibyabaye kuri Libya bitazongera kuba ku kindi gihugu icyo ari cyo cyose. Ati ninde kuri ubu ushobora gutabara Afurika igihe Libya yaterwaga n'abanyamahanga twari aho tureberera gusa? Niyo mpamvu kugira ngo turinde ejo hazaza hacu tugomba kureba uburyo bwo kwihuza mu buryo bwa politike nka Afurika y'Iburasirazuba. Ayo ni amagambo rero ya perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni agaruka rero ku byo gushyira mu by'ukuri gushyiraho itsinda ry'igisirikare rihuriweho. Umutwe wa 23 kuwa gatanu ndetse kuwa gatandatu wavuzwe muri grupuma ya Walo Yungu muri teritwari ya Walikale. Aha rero akaba ari umutwe wa 23 ushinjwa ko waritwikiriye abaturage ukaza kwigarurira agace bita Kariki nyuma y'imirwano ikaze yahabereye ubwo bari biyoberanyije n'abaturage bari barimo bahunga. Bikaba bivuga ko ngo rero ahangaha Wazalendo mu by'ukuri yatunguwe no kubona amasasa ava mu baturage ikagira ngo n'abaturage kumbe nabo mu mutwe wa 23 bari biyoberanije hano muri utu duce. Ngayo nguko rero reka mbashimire cyane, mbabwire ni mwakoze cyane kudukurikirana, mwakoze kubana natwe. Turaza gusubira mu masaha ari imbere nanone ubwo tureba n'ibidero bigezweho. Ayo namwe mu makuru yavugwaga guhera mu masaha mu gitondo agaruka ku bijyanye n'ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'uburyo bwo kugenda gishyirwa ku iherezo. Hanyuma rero ubwo turaza gusubira tureba n'ibindi bigezweho. Njye mva kuri mikoro nari Bosco Umutaramu cyane.